Gitondo cyiza cyane, ibihe byiza cyane, umugoroba mwiza cyane, umva biraterwa n'igihe uza kumvira iyi audio. Hanyuma rero nizere kumeze neza mu bice bitandukanye urimo, mu bikorwa binyuranye urimo. Turakwifuriza kuza kunogerwa nabyo, turakwifuriza kuza kubona umusaruro muri byo. Hanyuma rero umunsi ku wundi tuba dufite akantu kamwe nibura tugomba kuganiraho, ariko twifashishije inkuru zinyuranye hirya no hino ku isi. Hanyuma igihe kimwe abagabo bafite ikibazo cyo kutabona, mbese bafite ubumuga bwo kutabona, ni ryari itsinda ryabo bumvise ko mu mujyi wabo, mu mujyi wari hafi yabo haje inzovu, kandi mu by'ukuri inzovu batazi icyo ari cyo. Hanyuma baragenda baraganira bati mu mujyi hano haje inzovu kandi ntabwo tuyizi, kandi tugomba kuyimenya, kandi ntitureba, biragenda bite? Bakomeza kungurana ibitekerezo ku cyo baza gukora kugira ngo baze kubona iyo nzovu. Hanyuma umwe muri babwira abandi ati nubwo rero tutabona, reka tugende natwe tugereyo, nitumara kugerayo turaza gukoresha ibiganza byacu tuyikoreho twumva uko imeze. Hanyuma muri uko kuyikoraho dushobora kuza kumenya uko iteye. Baragenda bajyayo, hanyuma rero bagerayo basanga ya nzovu koko yaje. Hanyuma rero umwe muri bo akora ku nzovu, ariko akoze wahera ku gice cy'imbere, umutonzi, cya gice cy'imbere bavuga ko inzovu inywesha amazi, kiba kiri imbere kimeze nk'izuru ariko kirekire cyane. Ubwo ngubwo rero barimo bakoraho, baragira batya, araza arababwira ati inzovu ngewe numvishe imeze nk'ikiyoka kinini cyane kibyibushye. Hanyuma rero undi wa kabiri aragenda akora ku kirenge, akora ku kinono cyayo hasi, bati ese we wumvishe imeze iti? Ati numvise wagira ngo n'uruntu rw'urubuye rukomeye cyane. Undi nawe rero afata akaguru k'inzovu, arangije baramubaza bati urumva inzovu wowe wumvise ari iki? Ati numvise ari nk'igiti cy'inganzamarumbo kinini kibyibushye cyane gifite ingeri ibyibushye. Hanyuma undi nawe aragenda afata ku murizo, baramubaza bati wumvise inzovu imeze ite? Ati njye numvise inzovu imeze nk'akantu k'akagozi. Uwari usigaye aragenda akora ku nda yayo, aratambikishaho ikiganza, kumva ntiharimo hararangira. Bamubajije bati wumvishe inzovu imeze ite? Ati njye numvishe inzovu imeze nk'urukuta rw'inzu. Mbese bose buri wese yari afite ukwe arimo arayumva bitewe n'aho yakoze. Ibi rero ni kimwe no mu buzima busanzwe, uba usanga buri muntu wese akubona uko ashaka, ariko bitewe n'aho yashatse kukurebera, biterwa na angle cyangwa perspective we yanyujijemo ijisho. Hari abantu bashobora kuba bakuzi nk'umwirasi, kandi wenda we wabigenzura ugasanga ntiwirata. Abandi bakaba bakuzi nk'umwiyemezi, wabigenzura ugasanga ntiwiyemera. Hari n'abandi bashobora kuba bakuzi neza, wenda ugasanga nibyo cyangwa se sibyo. Nyine wowe uriyizi, ntabwo ari ngombwa cyane kujya kwisobanura ku bantu ngo bamenye ngo uriwe, ngo ubemeze uriwe. Ibyo bakuvugaho nusanga ari byo kandi ari bibi, ni byiza kubihindura, ariko nanone mu gihe byaba ari ibintu bisanzwe, ari ibintu wowe uzikata ari byo, ntabwo ari ngombwa ko bigushyira ku gitutu ngo ariko abantu bambona gute, bambona kuriya na gutya. Umuntu akubona uko ashaka kukubona bitewe n'aho yabirebeye. Hanyuma rero nawe genza urebe ko nta bantu wenda baba barafashe nabi bitewe wenda nuko aho mwahuriye byabasabaga kumera uko wabasanze. Ushobora kuba waragiye kwaka umuntu wenda service akagufata nabi simbizi, ariko wenda bigaterwa nuko nawe nyine wenda uyatse. Ibyo ngibyo rero ni byinshi cyane tugomba kwigiraho, ibintu binyuranye, ni ibintu byinshi cyane wakwigiraho, ariko ntujye kuri pressure kuvuga ngo barambona bate.